Mana, itara, ririya tara se ninde warishyizemo? Mana, kuntu ryaka neza we! Icyarima nkajya kuryubakisha ikiraro. Ego ko Mana yanjye, wa mugabo uri muzima, itara ryubaka ikiraro cyangwa riracana? You think say you dey wise? You are a mumu man. Ariko sha, ayo matiku yawe uzayakwiza hehe? Wowe uri kuzana ubwenge bwinshi, ari njye naho mukuru ninde? Umukuru ni wowe, biragaragara, kubera ko agace mushobora kuba mwaravukiye rimwe gashobora kuba kagenda ikimanuka gusa, ariko ubwenge bwo ndi kumva ari hafi ya ntabwo. Ariko sha wacyana we, ugira ubwenge. Uzi ko ngenda porofeseri mu bijyanye n'ubwubatsi? Uri kumakanya, tekinike zose ndazizi. Wowe uri kuzana ubuntu bw'amafuti buri aho ngaho kandi ntacyo uzi. Porofeseri, porofeseri nyabakisi? Ariko se wakigabo we, niba unari porofeseri mu bijyanye n'ubwubatsi, abandi babaga bari mu ishuri, wowe wagiye gucuruza amakara, ku buryo utazi gutandukanya itara n'idafari? Sha, uri ikibwa, uri ikibwa, uri ikibwa nanone. Ubwo si iwanyu iyo bafashe amafaranga bakakurihira ngo ujye ku ishuri, uba ugiye kumara iki? Itara n'idafari birunganirana. Turashize none. Rwose birunganirana pe, ndabyemera, nk'uko ikibuno cyawe cyunganirana n'umutwe igihe usohotse muri alaikum. tuwarete. None se wa muswa we, ikibuno n'umutwe byaba bitunganiranye ukajugunya gute? Ahubwo wowe uri ikigoryi kidafite n'ubwenge. Birumvikana, niyo mpamvu witumye ubwonko muri tuwarete ukaba utagitekereza neza.